Ako mama, ibintu byanyu byo kujya gusenga nabyo rwose nanjye nabonye ntabivamo, ngenda. Tinyuka njye umugabo wawe ukambwira gutyo, ukambwira izinani na rimwe niko ari wowe nanjye ninde washatse undi? Njye mama Brian, reka nkubwire, mba nagusize hano ngo abantu biteho, ubahe uburere. Ntabwo mba nakubwiye ngo ujye wirirwa ugenda mu makaritsiye uzunguruka, ugenda wibisa umunwa n'abandi. Fata umwanya wawe wite kuri uyu mwana. Bitari ibyo, ngiye nkubwize n'ukuri, upasiteri ndabufasha hasi nk'uko wabivuze. Noneho nzi mpangane nawe niba aricyo ukeneye ko ubwo duhangana njye nawe. Reka nti umfashe turere uno mwana neza, kuko urabona Brian amaze kuba umusore, ntakirimo kunyumva habe. Uzi ko nsigaye mubwira ati no kunkubita inkubara. Ntingaje kujya dusohokana, tujyana ngo mu maparty, ngo mu maboîte, ibintu nyine. Nandubuira amaso yanjye ku misozi, mbega utabarwa kwanjye kwabaye? Nurimbwire kuri Bimeze bite? Amahoro. Andi musoma ijambo ry'Imana. Ndabona wuzuye umwuka, reka reka. Reka nicyo twahamagariwe, mbese nubizi mugore mwiza. Nanjye navugiye umutwe mu gikari. Jya ufata umwanya ukomeze ya masengesho yo kwiriza, dusengere umuryango, kuko kuko ngira ngo umwanzi ahora aduteraho imitego. Hatabayeho gusenga, ntabwo mbagira umugabo wawe, ntawamenya, cyangwa nawe ntuba ukiri umugore wanjye. Ndabizi ko gusenga ari byo bya mbere. Ariko hagati aho, mama Brian, kuvuga ni ugutaruka. Imyitwarire Brian afite ntabwo ndi kuyemeranyaho nawe. Fata Brian, Brian iriya myitwarire natayihindura, mama Brian, mbikubwizemo ukuri, ntabwo turi buze kubyumvikanaho nawe. Gute se kandi? Ntabwo byakunda. Ndashyira ubupasiteri hasi mbanze nze mpangane nawe, kuko ntabwo ibyo nabyihanganira, ari kwica izina ry'umuryango. None se aka kanya umwana ahise aba uwanjye kubera yuko afite imyitwarire mibi? Oya, njye reka mbikubwizemo ukuri, umwana ndabyumva ni uwacu twembi, ariko uwo mwana ufite inshingano zo kumpa imyitwarire myiza, umwana akamenya ko ari uwo kwa pasiteri, ntabwo ari uwo kwa kanaka. Hano ni kwa pasiteri. Bitari ibyo, erega ari kwangiza izina ry'umuryango. Umva chéri, mbakubwire, niba hano ari kwa pasiteri, ntabwo bivuze ngo ibyo uzajya wirirwa na Bibiliya gusa, ntumenye iby'imyitwarire y'abana. Mama Brian. Ntabwo ngewe ari njyewe ufite inshingano z'umwana, umwana turamufatanyije, uri kumva? Ahubwo ubwo pasiteri wabufasha hasi, ukaza ukamfasha, tukabanza tukarera abana, kuko nta kuntu uzajya wirirwa muri ibyo ngibyo, abana bari bagiye kuduca mu myanya y'intoki. Ariko mama Brian, ni urwo rwego ugezeho, usigaye utinyuka njye umugabo wawe ukambwira gutyo, ukambwira izinani na rimwe niko ari wowe nanjye ninde washatse undi? Njye mama Brian, reka nkubwire, mba nagusize hano ngo abantu biteho, ubahe uburere. Ntabwo mba nakubwiye ngo ujye wirirwa ugenda mu makaritsiye uzunguruka, ugenda wibisa umunwa n'abandi. Fata umwanya wawe wite kuri uyu mwana. Bitari ibyo, ngiye nkubwize n'ukuri, upasiteri ndabufasha hasi nk'uko wabivuze. Noneho nzi mpangane nawe niba aricyo ukeneye ko ubwo duhangana njye nawe. Chéri, ngabazi tuzi, nta kindi rega nakubwiraga nti umfashe turere uno mwana neza, kuko urabona Brian amaze kuba umusore, ntakirimo kunyumva habe. Uzi ko nsigaye mubwira ati no kunkubita inkubara. Ni icyo ngicyo nagusabaga kugira ngo tumwicaze, tumuganirize, turebe ko yasubira ku murongo, nta kindi. Okay, ndabyumva, tugomba gufatanya, tukamuha umwanya. Nanjye hari igihe mera mu butumwa, kuko urabona, reba nk'ejo bundi mvuye imahanga, ntabwo rimwe rimwe biba byoroshye kugira ngo muboneke, nawe urabizi. Ariko ntacyo, turafatanya. Brian ndaje nanjye muhagurukire, amenye icyo ari cyo, amenye ko ari umwana w'Imana. Imana iramushaka mu murongo wayo, ntabwo ishaka ko yirirwa akora biriya yikora. Yego chéri. Ndaje tumuhagurukire, tumufashe, kuko ni uwacu. Nubwo Abanyarwanda bavuga ngo ibyaha ikibazo irakirigata, ariko turaje tumufate neza, tumufashe, tugerageze uko dushoboye nk'ababyeyi, tumuhe. Hasi nk'abo ngabo baba badakingura, ubundi baba bibaza iki? Mukingure, mukingure! Hasi nk'abo ngabo ku mana yanjye. Si mu gipangu. Reka dogo. Wowe mwana we. Njye mama. Karibu. Kumwe mwatinze gufungura se? Twatinze gufungura, ariko nawe watinze gutaha. Nuko ko mbona ntazi noneho ukuntu uje umeze, byagenze bite? Mama, nari ndi muri étude, nari nagiye muri étude, nari ndi kumwe n'abana twigana, tujya muri étude turi kwiga, nsanga barimo kunywa akantu bisanyura n'iki. Guki, mwanyoye n'inzoga? Oya, ntabwo twazinyweye cyane. Ye baba we! Ako mama, ibintu byanyu byo kujya gusenga nabyo rwose nanjye nabonye ntabivamo, ngenda Mwana wa, kwiga gusenga ninywere nta kamwe nta kibazo kibazo. kirimo pe. Ntuzongere iyo mico yo kunywa amayoga pe. Aya mama, ariko n'ubundi nta kibazo pe. Ntuzongere, ntuzongere. Mama Brian! Mama Brian! Karame. Yamaye rwese amazi. Ese igihe nereye guhamagara ntabwo ukumva umugabo wawe? Se mwaje? Naje kare. Naje kare. Umaze igihe ngutegereje nakubuze. None se mwiriwe hano mwiriwe mute, mugore mwiza? Twiriwe neza, usibye nyine Brian. Brian se kandi byagenze bite? Brian nyine ubu nibwo agitaha. Ubu Brian ubu nibwo yakigera hano mu rugo? Ubu none ageze hano yasinze, yabaye Izina rya ibyatsi. Yesu. Brian yinjiye mu rugo rwanjye yasinze. Nanjye byanyobeye. Arabitinyuka aza yasinze mu rugo kwa pasiteri arataha. Mumpamagarire hano, mumpamagarire, kuko numva ntabwo ndi kubyumva. Mumpamagarira Brian. Chéri, waretse ko yasinze. Ibyo yasinze. Bamuvugisha ejo mu gitondo. Aryamye mu nge, ndaranye n'umusinzi mu nzu yanjye, ahantu harara abakozi b'Imana. None se tubigenze? Mumpamagarire, mumpamagarira Brian aze hano ansobanurire ukuntu aje mu rugo rwanjye yasinze. Ibyo ntabwo mbyumva. Aze hano ansobanurire ukuntu yinjira mu rugo rwanjye yasinze, ubimubwire. Amubwire. Brian, Brian, Brian! Oya, naze, naze. Kingura dore Nafungura so umuryango arimo aze hano. aragushaka. Ngwino, so ari kugushaka, kingura. Tinyuka kwiha ibintu byo gusinda, iyo mico ntabwo nayiyanga. Nabyuka aze hano, ntabyo aryamyemo umusinzi. Brian, byuka, dore so arimo aragushaka muri salo. Byuka, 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 ubanze uvugane na so abona. Rekana n'uwo musaza. Rekana n'umusaza? Ari umusaza. Oya, byuka. Numva ninaniwe, tuzavugana ejo. Byuka muvugane, ntabwo yaryama mutavugana. Mama, tuzavugana ejo ariko. Byuka yewe, aragushaka. Wumva ukuntu icyumba cyawe kiba cyanutse. Byuka, jya vuba. Tuzavugana ejo ariko. Oya, byuka. Numva ninaniriwe rwose. Jya vuba vuba, byuka. Ahubwo tebuka, tebuka, sinongere kugaruka kukureba. Dore so aragutegereje. Mama, ese tukazavugana ejo koko? Wowe ngwino, ihangane uze mubanze muvugane. Ntacyo ubwo, reka nze ndebe uko magira. Tebuka. Ngo fata agatebe, fata agatebe wicara aho ngaho ugira vuba. Ako Brian, koko Brian, ubu uragira ngo njye nawe koko bizagende bite muri uru rugo? Reba urwego ugezeho. Ugeze ku rwego umuntu wese azajya akubwira ngo: "Brian, tugende tujye mu kabari, tujye mu kabyiniro." Ugende uri umwana wo kwa pasiteri koko? Papa, papa, rwose pe, nanyweye gakeya. Ako gacyuma niko nakorereye kugira ngo ujye ukanywa. Nkwishyurira minerval ku gihe, nkwishyurira ishuri ryiza, wambara neza, urya neza, mama wanyu abitaho, arabakunda, buri munsi aba ari kubitaho. Nanjye mpora mbasengera, ariko amasengesho ngusengera ntabwo ushobora gutuma arenga umutaru. Ubu yose urimo uyagaruza, uyagaruza byeri, uyagaruza vino, uyagaruza amayoga, yaragutwaye Brian. Kuki utagomba kugera kuri bashiki bawe buri munsi ko bahora bagiye gusenga? Kuki utabakurikira ngo nawe ujye mu cyumba cy'amasengesho? Eh? Brian, uragira ngo nzagukorere iki koko? Papa. Ndakumva, ndakumva. Ko wanze ukananira. Papa, ntabwo bizongera. Brian, Ntabwo bizongera pe. Brian ni mwana wanjye, kuki ushaka kuntera agahinda koko? Ngeranya ngo kuki ushaka kutwicira umunezero? Imana yambwa ibintu byiza ku bana banjye, ariko wowe ndabona ibyiza Imana iri kugushyira, iri kugutegurira ku buzima bwawe, wowe uragenda uca gutya, ukwepana nabyo, ukwepana nabyo, ukwepana nabyo. Ibyo bintu wumva kuko bizakugeza ku ki, mwana wanjye? Urabona uzaba umugabo ufatika? Niba udashobora kumva impanuro zanjye nk'umubyeyi, niba udashobora kumva impanuro mama wawe aguha, urumva ibyo bintu koko hari ikintu bizakumara? Urashaka kujya wirirwa warabaye rubebe imihanda yose? Papa, mbabarire rwose, ntabwo bizongera. Niko, Brian. Ntabwo bizongera. Brian, wakemeye ugahinduka kuko, mwana wanjye, ko ngukunda, ko naguhaye urukundo nk'umubyeyi? Brian, wambabariye mwana wanjye, nibura ukavamo umugabo ugaragara. Nk'ubu navuga ko nawe ugiye kuzaba pasiteri, ukajya mu mahanga ukiga ijambo ry'Imana, ukaba pasiteri mwiza, ukabwiriza abantu bagahinduka, n'urubyiruko rugenzi rwawe. Ariko ndebera nukuri, Brian. Papa, gusenga bwo simbyanze pe, ariko nanone kujyayo buri munsi ni ikibazo. Ikibazo gusenga mu rusengero harakurya koko? Ntabwo ari ukubanya, ariko hari n'inshuti zanjye tuba turi kumwe, kandi tugomba kuba twajya naho hantu tukishima. Uzi ukuntu ariko ari heza, papa? Papa, ni heza pe, ariko nyine guhinduka bwo ndahinduka, aho kujya mu nsengero buri gihe nabyo ni ikibazo. Wanjye, wakumvisha impanuro za so, ugahinduka, ukongera ukaba umwana mwiza nk'uko wahoze mbere, kuko ukareka kudukoza isoni, sibyo, Brian? Kumva, mama. Ni ukuri, ihangane uhinduke pe, wumvire so, ikigare ukivemo, kuko kiriya kigare rega nta kintu cyazakumara. Ngo ugenda ujye kuryama, genda, dore ndabona uri no kunsinzirira imbere. Genda uryame. Ya, mutware mujyane, dore ndabona wapi. Urahinduye rwose. Sister, waramutse? Aramutse neza. Umeze ute se? Ameze neza. Ese waretse ko nabonye waratashye wasinze? Nasinze? Waratashye wasinze. Ntakabeshye, njyewe ntabwo njya nsinda. Ariko ubwo kubizi njyewe njya nkubeshya? Ni ukuri ntabwo nigeze nsinda pe. Ntabwo wigeze usenga? Ahubwo siko mperuka nagusize ku ishuri uri kwiga, waje kugera mu kabari. Subizi se. Aho wabuze ibintu waratashye ugakora. Nakoze bike se, sister? Uzi ko wari ugiye gukubita mama? Haya. Ubundi hano hari umukozi wawe uzajya utaka gufungura. Ibyo ngibyo urumva nabikora, sister? Mama yaje kugufungura urangije ngo abakozi bari hano, hari umukozi uzajya utegereza igihe utahera akaza kugufungura. Kadogo se yari yagiye he? Yagiye hese, azajya yarahagaze ku rugi agutegereje. Ahubwo ubundi ibintu wihaye byo kunywa inzoga ni iki? Ibintu wihaye byo kunywa inzoga ni iki? Sister, ntanyweye kamwe, ntabwo birenze ibyo ngibyo. Ahubwo kamwe ni ibiki? Kamwe kavuze iki? Kamwe si inzoga? Ndakumva. Ushatse wahindura, kuko imyitwarire yawe mama dore yayiguteje ipapu. Nakoze, sister, reka nkubwire. Nanjye nyine nabikoze nyine tuba ari nk'agakungu. Nanjye ntabwo nyine pe. Ni ukuri, gerageza uhinduke. Byari agakungu, ariko nanjye ntacyo, ndahinduka muri ino minsi. Ndahinduka nawe. Ahubwo wewe, ya kantike iracyabaho, iracyaharira? Kantike se ubwo nawe wagarukira Imana? Cyane, ukuri pe. Nawe nkajya gusenga rwose n'iki n'iki. Umva, mu gitondo ahubwo ubyuke tujyane gusenga. Cyane, ndabyuka mu gitondo cya kare kare. Ahubwo amazi urari uyashyuye, uyatetse, yaraze mu ntuza muri koto, mbona uburyo mu gitondo njya gusenga hakiri kare. Okay, nta kibazo, ndabigukorera, kuko ni ukuri gerageza uhinduke. Cyane, ukuri ndahinduka pe. Sawa. Sister, ngaho rero nanjye reka mba ngeze ku muhanda, hari akantu ngiye gukurayo. Bro, ubwo uragiye? Oya, ndaje, ni gake gake. Okay, sawa, banguke. Sawa. Umunsi neza, uyu munsi ko mbona bivuze kungora. Uyu munsi ariko nta kibazo, bakugora guteze. Umunsi uri buze kumbura cyane, mfite akazi kenshi. Mfite akazi kenshi. Mfite akazi kenshi, ariko niba nta kundi uba ugomba kubikora. Ngewe ntunabyuka. Ugiye kugenda? Ingere. Ugiye kugenda, ariko twari dukeneye kubanza kuvugana. Ikihe kibazo kandi? Ikihe kibazo? Ikibazo nyine cya Brian. Brian se ntacyo, ko tubivugaho ngije nanigendera. None chérie, ibyo nakubwiraga nagira ngo byibuze tuze tuganire kuri kiriya kibazo cya Brian, kuko urabona umwana wacu ugiye kuduca mu myanya y'intoki pe. Turebe ukuntu twamugarura hakiri kare. Ko Brian rero namugeni ni ugushaka icyo umuntu amukorera, kuko nibikomeza kuriya twazagaragara nk'abantu bananiwe kumuha uburere. Twaba dusebye mu itorero no mu baturanyi, ahantu hose. Kuko ndabona buri munsi bigenda bifata intera, birasaba ko tugira ikintu tumukorera. Ariko se buriya Brian ejo yambwiye ibintu, mbitekerezaho, ndavuga nti se ubu hajya afata umwanya tukabafata tukabajyana ahantu, tukabajyana muri hoteli, tukabajyana ahantu hari abandi, hari urundi rubyiruko, bagatembera, ibyo ntibyamufasha buriya? Urundi rubyiruko muri hoteli? Ushobora kumujyana muri hoteli, tukamujyana mu mabara akomeye meza, anasanga n'urundi rubyiruko, bakisanzura, bagakina. None se chérie, ibaze nk'umuntu nka pasiteri kukubona mu tubari koko? Wumva ibyo bintu byo bitaba bisebya Iyo myumvire ntabwo ariyo. Ntuzi kuba ndi mu kabari bivuze ko ndi kunywa inzoga? Ubuse ntiyari abazinywera mu nzu zabo? Cyakoze nanone. Umwana, njye ndumva aricyo kintu ngiye gukora. Nzabafata n'abana banjye mbajyane ku mazi, bisanzure, bishime, aho kugira umwana n'ubundi buri munsi ujye mpora mpangana nawe, yasoza igipangu, yasimbutse, yancitse, yanyweye amayoga, yanyweye ibiki, ntazi n'aho ari. Ibyiza tuba dufata umwanya nk'umuryango, dusohoke tujye ahantu twishime, baganire na bagenzi babo, tuboneho tunabaye n'impanuro. Cyakoze chérie, icyo gitekerezo ndumva cyaba ari cyo. Oya, ni ibigo bigomba Nyine ubafashe ukabatwara, ukabereka mu tubari uko bimeze, nyine bakabona isi yo hanze uko imeze, hanyuma bakabona mbese icyiza cyo kuba mu kabari, bakareba n'icyiza cyo kuba mu nzu y'Imana. Noneho nabo nk'abana barimo gukura, bamaze kuba inkumi n'abasore, bakazabasha kwitoranyiriza aho bagomba guhitamo, ariko twebwe uruhare rwacu nk'ababyeyi twarukoze. Yeah, niko bigomba kugenda. Kandi njyewe ndi kumva mfite icyizere ko bizamuhindura. Bizamufasha, kuko ntabwo ari twe twenyine tuzajya tuhura n'abandi bajyayo. Hari n'umupasiteri w'inshuti yanjye nawe uherutse kumbwira ko yari afite umwana we nawe waramunaniye, afata umwanya wo kujya afata umuryango bagasohoka bakajya gutembera, kandi byarafashije. Ndabizi Brian nitumwegera tukababa hafi bakisanzura, ntibumve ko buri gihe ahora nabaziritse, kuko nabonye nta kintu byamarira. Bakubaha ubwisanzure, umwanya wo gusenga tugasenga, bakajya n'umwanya wo gutembera, bakamenya aho isi igeze. Yego. Mama, kambyuke ndebe ko nagira icyo gutegurira. Niko bimeze. Tutaza gukererwa. Gira vuba turebe ko nava hano, dore isaha zanageze. Chérie, waba wavuganye na tante ko Rohi yahageze? Ariko ubwo siko nari nani byibagiwe ko yagiye, ntabwo nigeze mubaza, ariko Yagiye nimugoroba. Hari ukuntu se ataba yagezeyo? Ndabizi iyo aza kuba yagize ikibazo baba Ntabwo bambwiye. mwavuganye? Ntabwo nigeze mbona umwanya wo kubavugisha, ariko ndumva uko byasa kose yagezeyo. Ahubwo mwandikire mubaze n'ubu. Yagezeyo. Mwandikire umubaze ko yaba yagezeyo amahoro. Ahubwo se chéri, buriya ya gahunda wari wambwiye yo kubatembereza, tuzatembereza umwana nk'undi adahari cyangwa tuzamuhamagara nabaza? Ese kugura, ese ubu tuzajyana, ese ubu ntituza kujyana umwana umwe nabyo byaba ari ikibazo? Biba byiza, biba twagakwiye kubajyana bose. Twabajyana bose, ubwo byasaba se ko twamuhamagara? Ese buriya tuzamuhamagara nyirasenge twumve niba kimukumbuye, dore ko nawe iyo yababonye ataba ashaka ko bavayo. Rega nawe kubera aba Abashaka ari ko bavayo. wenyine, urumva nabo bakeneye umuntu wo kumuba iruhande. Ariko njye ndumva twagira twabanza tugatwara umwe, noneho nawe tukazamutwara ubutaha yagarutse. Cyangwa se tukazanabajyana rimwe, ntacyo. Reka tubane tujyane na Brian, kuko buriya nabonye Rohi we nta nubwo anabikunze cyane. Niyo atajya nta kibazo yagira. Nta kibazo yagira. Tubanze tujyane Brian, then Rohi nawe naza ntacyo, tuzapanga undi munsi nawe tujyane, nta kibazo, ntacyo byaba bitwaye. Ahubwo se Brian ari? Brian yari ari mu cyumba. Muhamagare tubimubwire rero, mutegure. Brian, Brian! Oui, ma. Tabe hano, turagushaka. Wazindutse areba filime nawe. Amafilime n'urubyiruko se muzi ko rwambukanye. Wari ugisinziriye ko watinze kubyuka? Oya. Nta kantu ndi gukora mu cyumba. Ariko nari nizeye ko kari hariya kurangira. Wagize ofisi, amasomo ameze neza? Isomo biri kugenda. Urumva umeze neza, nta kibazo? Ah, nta kibazo pe. Nta kibazo mfite. Ikibazo ni uko twagiranye, ariko nzi ko kazakemuka. Nizere wowe agomba kumva impanuro za so. Kuko buriya ibyo nkubwira byose, ibyo mama wawe akubwira, ntabwo ari uko tuba tukwanze, tuba tugira ngo nawe nibura ugire avenir mu buzima bwawe, sibyo? Yego. Hanyuma rero Brian, njye na mama wawe twabitekerejeho, turavuga tuti reka tujye dupanga umunsi tubasohokane, tubatembereze, mutembere igihugu, mugere ahantu Ibintu nibyo se? ari amahoteli mwirirwa mubona ku mateleviziyo, bimwe muba mwumva mufitiye amatsiko byose. Nibyo papa. Hey, ntugire ikibazo mwana wanjye. Njye na mama wawe Byaba ari twabitekerejeho, byiza. tubona tuzajya tubatembereza. Nibyo Brian. Byaba ari byiza pe. Nibyo so yambwiye yuko ashaka kuzajya batembereza mu mahoteli, ku mazi nyine, mukishima. Mama, ibyo bintu nibyo rwose. Nibyo. Papa. Oya rwose, umva mwana wanjye, ngomba Ndabikunze pe. kugutembereza. Wishimye se? Ndishimye pe. Niko bimeze. Nakuri Nizere ndishimye. ko rero uzaba umwana mwiza, dore so aba yabatekerejeho akavuga ati abana banjye ngomba kubakorera ibintu byiza kandi bibanezeza. Aya mama, nta kibazo, nanjye papa twaraganiriye ko buriya nanjye hari ibyo ngiye gukosora. Erega turagukunda mwana wanjye, ntabwo ari Mama, nanjye ndabakunda pe. Niyo mpamvu buri gihe duhora Ni ukuri mama, tubatekerereza nanjye ndabakunda, ibyiza. ni ukuri. Nubwo Rohi adahari, ariko nawe tuzamutwara gutaha. Rohi ntabwo tuzajyana. Urabona ari kwa nyirasenge, kandi urabizi ko nyogosenge nawe ugira ngo ujyeho ukamarayo igihe. Ntabwo yaba agiye aka kanya ngo ahite avayo. Okay, nta kibazo. Tuzamutwara ubutaha. Nanjye ibyo bintu ndabyishimiye cyane. Wowe icyo uzajya ukenera, ntukajye ugira ikibazo, jya wisanzura, turi ababyeyi bawe, tugomba kugufasha, sibyo? Yego. Ntugire ikibazo, nta tubwire. mpamvu zo kwifatira umwanzuro ujye mu bikundi hariya, kandi wakabaye tubwira uti njyewe nkeneye iki, nkeneye iki. Papa, ndabashimye pe, ndabashimiye ku gitekerezo wenda mwaganiriyeho, nanjye ku cyo mwashaka ngo mvemo mu bintu nari ndimo, ndi kugerageza kubivamo neza. Bivemo, ukunde gusenga, ujye ukurikira bariya. Ba Samweli nabo bajya mu masengesho, rimwe na rimwe ufate umwanya ujye gusenga, ikindi gihe nyine ukurikirana amasomo yawe wisanzure, nta kibazo. Ariko nubona ugeze ahantu ushaka guta umurongo, ugiye kuyoba, jya umbwira cyangwa ubwire na mama wawe. Niba ndahari nagiye nko mu butumwa, ubwire mama wawe, ibigoranye azajya ampamagara ambwire, mbikurikirane mbikemure, sibyo? Niba tunahari twabonye n'uwo mwanya, dutembere, tujye ahantu hose, urumva nta kibazo ugomba kugira. Mpari ndi umubyeyi wawe, sibyo? Yego. Ntukagire ubwoba, muhungu wanjye. Nta kibazo, papa. Ugomba kuba nka so, imfura iteka nka se, sibyo? Eh. Ujye batanga. Uzabikora rero, tuzajyana muri nibature. Muri nibature nta kibazo, ejo nzajyayo, nta kibazo. No kuzindukana. Ndabona ndazindukana. Mama wawe, ujye utera n'indirimbo mu rusengero. Ubona se ba Samweli batazitera? Reka nk'ibi biba bigoye, ugorora umwuka, ukaririmba, ugahimbarwa, sibyo? Nzagerageza. Ibyo byose. Ibyo ntabwo nabimenyera neza, ariko nzagerageza. Oya, uzabimenyera. Uretse ko so mvuga ijambo ry'Imana, data yavugaga ijambo ry'Imana, sogokuru yavugaga ijambo ry'Imana, nawe uzavuga ijambo ry'Imana, sibyo? Ariko akantu mwavuze ko gusohoka nako ntimukajye mukibagirwa. Oya, ntugire ikibazo. Gahunda ntabwo ikibazo. tunyuzamo nka buri wikendi. Okay, nta kibazo. Weekend mu gihe ntazaba ndi hanze cyangwa se nagiye kure, nzajya nza tugende, tujye gusohoka, tujye ku mazi, tujye mu mahoteli, ugende urebe ibintu biba bimeze bite, byifashe gute. Ni ukuvuga ngo ushobora kuba ahantu hari abantu bafite imico itandukanye, ariko wowe ntuhinduke, ukamenya impamvu uhari, sibyo? Niyo mpamvu tutaba tugomba gufata abantu bamwe ngo tubajugunye kurenga aba ngaba byagenze gutya na gutya. Oya, abantu bashobora guhinduka, sibyo? Yego. Cyangwa ni uko tuba tugomba kumenya ibidufitiye akamaro, tukibuka ko Imana ariyo umugenga wa byose, sibyo, muhungu wanjye? Yego, papa. Nagenda usubire rero mu kintu twari twakoraga. Okay. Ubwo nitegura nyine kugira ngo nitugenda uzagenda uniteguye, sibyo? Ibyo ukeneye ubwire mama wawe, ibidahari dushaka uburyo Nta biboneka. kibazo, ahubwo mwari mukoze rwose pe. Sawa. Akantu ni inyama. Ahita twavuganye hano, twagize ibihe byiza buriya. Reka, wishimye se? Cyane, nishimye, ni ukuri. Ntabwo urase kuba papa ko yatara yabitekerejeho kuva na kera. Ibintu si ko bigira umwanya wabyo, wa mwana we, bigira umwanya wabyo. Byanshimishije, ariko harimo n'ibyantangaje rwose. Ntangajwe n'iki? Aha hari n'abantu nagiye mbona ntazi uburyo bameze, nkagira ngo bamwe wenda bararwaye, nkabona bamwe bari kwikubita hasi, nkagira ngo wenda Ba bandi se, ba bandi nyine bari basinze, bari banyoye inzoga nyinshi nyinshi, ariko Ese mama, ntabwo inzoga bameze kuriya? Umuntu wanyoye inzoga ahubwo ashobora no gupfa, inzoga nyinshi ziriya. Aho ngaho washyizemo montage nawe. Oya, nta montage. Ntabwo se wigeze kubyumva no kuri radiyo babivuga ko ngo hari umuntu wishwe n'inzoga, niba ari uwahagana he? Ntabwo ndibuka neza, ariko inzoga ziriya. Bamwe bagenda babarandase, mbona abandi bari kwikubita hasi, mbona abandi imyenda barenda kuyikuramo, bameze nk'abasazi. Nicyo Nawe kibi byantangaje. cy'inzoga. Niyo mpamvu nyine ubona abantu b'abakirisito batanywa inzoga, kuko urabona ni igisebo pe. Ibaze kuba ukagenda ugwa kuriya, bakagenda kugutwara mu maboko utashobora kwigenza, ntabwo ari ibintu bizima. Niyo mpamvu. Nimba ari kuri abanya bazinywa bakamera, nanjye kuyoboka agafanta mbe nka, ariko njya ninywera. Se ubundi uba wumva kataryoshye? Aho kaba karyoshye cyane nk'uko umuntu aba abishaka, ariko nyine nzajya kujya mbigerageza kuko biriya rwose pe. Oya rwose, niyo mpamvu reka tukubuza, niyo mpamvu tukubuza ibintu by'inzoga, ubyihorere, uba umwana mwiza pe. Ah, nimba ari kuriya bigenda rwose, nanjye ngiye guhinduka, njya ninywera agafanta Nuko urakoze, cyangwa mwana wawe. utuji, utuntu nk'utwo ngutwo nyine. Urakoze cyane pe. Abandi mugomba kuvamo ari ikibazo nabwo. Oya, ibyo birarangiye. Ntabwo turongera.